Oya, tugomba kubegera tukanabihanangiriza n'ikindi gihe batazajya bakumenyera. Sha, ni ukuri kw'Imana, mbabarira umfashe ako kantu. Twagiye ahubwo. Mama, uko byagenda kose uriya muhungu sinzamureka. Ganza amureka? Never. Izi ndakoreze indaya, indaya karisha vumbi wowe ngo ni abarokore n'umukobwa wawe uwo mwiyana, umva. Reka nkwereke noneho aho Uri bigeze. kunyumva Aho neza? bigeze. Urantotoye, urakabije, reka. Kigali Eye. None se mwana we, ikawa, iri kawa ni nziza ra? Ariko mama, uzi ko ikawa arizo nziza? Banazikoramo icyayi. Burya se? Eh. Inda nkwereke rero mwana wanjye, urabona abaturanyi bacu ntabwo baba bazi icyo dutekereza. Yego. Urumva bazi ko nyine turi aho tuba nta bitekerezo. Turi abakene. Duhinga ibishyimbo bikaruma. Noneho ako kantu, hari umuntu se waba uzi ugira izo kawa ngo bazatungurwe no kubona twahinze ikawa? Hano hepfo hari ahantu nazibonye, twagiyeyo tukareba. Ingemwe nyine. Noneho iyo bagiye no gutera ikawa ntabwo bazitera uko biboneye. Reka reka. Hey. Batera ku murongo, umurima biterwa n'ukuntu uba ungana. Nk'uyu wacu. Ubu se uyu wacu? Nk'umuntu ushobora kuvuga ati hano hajyamo nk'ikawa senkani. Mwana. Batera ku mibare. Uramenye wowe, dore uracyari muto, utazatuma baduseka. Wowe niba ubizi, urumva? Yego. Cyangwa hakaba hari nk'umwana mwiganye wowe, wamureba, urumva, akatwigisha uko biri bugende, noneho twebwe yamara kubitwigisha tugasigara tubyikorera. Hari icyo byaba bitwaye, mwana we? Nta kintu byaba bitwaye. Ibintu byose tuzajya Umva. tubyikorera. Tuzatubyikorera. Urumva, kandi reka Cyane nkubwire. rwose. Urumva, tugomba kujya inama. Tora nitwo turayi, ndabona turi Ibirayi byareze. Yego mana yanjye, ariko ureba ukuntu ibishyimbo byarumbye, ariko ibirayi bikaba byareze mwana we. Ni ikigaragara cyo rero, reka nkubwire, buriya na ziriya kawa nituzihinga tuzabona bariya birirwa bavuga ngo turi abakene. Umva, barajya he, barajya he? Turaje umva, icya mbere ni uko numvikana nawe. Mama, mbega ibirayi, iranakutse ma! Yaba data, ngaho ndebera none. Mbega ibaraga! Amakuru ukiri iminsi? Amakuru ni meza pe. Sha, iminsi yari ibaye myinshi pe. Hashize igihe kinini cyane kuko tutabonana. None se mwana yanjye, se mu rugo bimeze gute? Sha, mu rugo bimeze neza, ntabwo tukirwaragurika nka mbere. Urabizi ko twahoraga mu buriri, mu bitaro. Ubu noneho byagenze neza, nta mukirwaragurika, nta mituweli nazibonye. Ariko noneho reka nkubwire, nimba hari ikintu kinzonze, wa mukobwa na nyina bangeza aha. Kubera abantu nabo barakuzengereza, ni nk'ibyo byose. Ndakubwiye ngo umutwe ugiye kumeneka, ndara ntekereza Ganza wanjye, ntagisinzira, mbega nabuze icyo nakora. Ariko se buriya tuzabigira gute kugira ngo uriya mukobwa areke Ganza? Ariko abona Ganza ari umusore n'ahangaha w'igitangaza. Njye nabuze ikintu nakora, nimba uriya mugore nzamugambanira, nimba uriya mukobwa we nzamugambanira bakamwica, ariko nkabona umwana wanjye atuje. Ntabwo Ganza agisinzira n'ibi na rimwe. Ariko rero akandi kantu nungutse, numvaga uriya mugore atari ngombwa ko wabicisha, ahubwo ikintu nabonye, hari ukuntu twashaka umuti witwa umwange, noneho wowe ukazabikundishwaho. Wajya kuwagura, fata nawe ari abarokora, ukabikundishwa, ukabiyegereza ku buryo uzawubasiga, nubona bongeye kwiruka kuri Ganza uzabingayire. Reka nkubwire, ako gatekerezo wari umpaye ni inyamibwa. Reka rero nkubwire. Yego. Ahubwo reka nzaguha amafaranga. Yego. Sibyo? Ubundi iyo myange, kuko njye ntabwo nzi kubikoresha, noneho wowe uzagenda uyibanjugunyire. Ntabwo byakunda se? Ibyo ngibyo bikora umugore wacuze, kandi urabona ko nkiri mutoya rwose, ndacyabyara. Ahubwo twashaka umuntu wacuze, tukamwiyegereza, tukamuha amafaranga akabigukora. Mbese kuki wari umbwiye ko ari njye wabijugunya? Oya, naguhaga agatekerezo, ntabwo ari we wari kubijugunyayo. Twashaka umuntu wacuze utakibyara akaba ari ubikora. Wambabarira ukamushakira. Reka nze Ubwo se uwo mugushakire. muntu yaduca angahe? Niyo wamuha 10 yabikora akikomeza. Yabikora, ariko se urabizi neza ko byarya? Njye narabyumvise, hari umuntu uherutse kujya mu bapfumu bamuha imiti arabikora biratungana, ndabizi Njyewe neza. biramutse bikunze Ukabahuza neza, ukamumuhuza. Humura, fata ukomeze. Nakomeje. Humura, ntacyo nkugira. Tuyikurikire turebe ko wenda turi bugeze nk'ahariya. Uraba unaniwe, urumva unaniwe cyane? Ehe, imbaraga zirahari. Ego mwana wa, jya ukora, jya ukora. None se twabigenza gute mwana wanjye? Nushaka urekere. Ariko mwana wa, hari ikintu nibagiwe kukubaza. Ubundi uriya muhungu kutigeze umbwira amakuru yiwe? Mama, uriya muhungu ndamukunda cyane, ariko cyane. None se mwana wa, kuriya muhungu nabonye afite nyina w'inkuba azagutwika, buriya urumva ufite umutima ukomeye wo kuba uzihangana? Mama, uko byagenda kose uriya muhungu sinzamureka. None se nawe uba ubona agukunda nta buryarya, bya bindi by'abasore b'ubu? Byihore. None se mwana wa, ubu witeguye ute kwakira uriya nyoko bukwe nk'uriya? Nyina buriya naramutinye, ni umugore utabona uko uvuga. Buriya ikintu cya mbere bajya bavuga ngo urukundo ruganza byose, urumva? Ngewe ikintu cyo nshobora kukubwira, urumva, wowe mukunde, umukunde. Narakubwiye ngo ndagushyigikiye, ariko jya ugira amakenga, urumva? Yego. Uriya mugore ujya umugendera kure. Umuntu unsanga ahantu hose akantuka. Ujye utuza, ukunde iganza, mukundane. Nabonye nawe ari umusore mwiza wubaha, ufite ikinyabupfura. Iyo turi kumwe bagira ngo turi impanga. Reka ye! Ehe, cyane. Ego mwana wanjye, mwana wa, cyakoze nanjye ntakubeshye, nubwo nshaje, uriya mwana w'umuhungu nkimubona cyagiye nahise mubonamo ubunyabupfura bwiza, numva ndamukunze. Nari namurakariye Yego. igihe mama we asanga mu isoko akanda kunkubita, ariko ikinyabupfura nabonye afite ni nk'icyo nagutoje neza neza. Niyo mpamvu bakureba bakagira ngo muri cya impanga. mbere. Mwana wa, rero icyo nakubwira cyo, mu bintu byose nzakutoza, nzagutoza gukundana. Ntuzigere ugira umutima nk'uriya mugore, urumva? Uriya mugore ni umugore mubi, ntabona nuko nongera kukubwira. Ariko ngewe ikintu cyo namurushije, naramwihoreye. Igihe cyose niyo duhuye, Kumwihorera pe. urumva, niyo duhuye aba ndeba nkabona arandeba hasi. Ako mama, ngiye kukubwira nawe ko ntundakarire. Oya, ntabwo nkurakariye. Uzi ko uriya muhungu mperutse kujya kumusura, mama akanyirukana? Mana yanjye, mu rugo iwabo wagiyeyo? Mu rugo. Ariko ntabwo yigeze agukubita? Yewe, yari hafi kunkubita. Mana yanjye, uriya mugore, mwana we, buretse nkubwire, uriya mugore niba nzamukorera ubutayu nkamusengera. Cyakoze mukomeze mukundane. Imbaraga zo kunesha amahane n'ubugome ni urukundo, urumva? Mukundane na Ganza. Buriya nagaruka uzamubwire agaruke kunsura, noneho tuganire mfite umwanya. Mukundane, urukundo ruraganza kandi ruganza ibintu byose. Yego. N'amahane ya mama we nzamusengera, Imana izayamukuraho kandi Niko uzabibona. bimeze. Wowe ndabikubwiye na Ganza ariko nuramuka ugiye iwawe ujye ugenda witonze. Nubona mama we ntuzigere utongana, umuhungu yakubenga. Yego. Uramutse ugize amahane akabona ko uri gushaka gukubita mama we, yahita kwanga. Ariko wowe nujya ubona aje ujye uhita uhaguruka. Reka nkubwire, mbonye ikintu gituma umwana wanjye ahurwa uriya mukobwa, sibyo? Umva, nimba nakoresha iki, nimba ijuru ryamanuka, nimba, umva, uretse gutumira abantu nkasa nk'ukoresha ikirori, ariko nkabona ririya shyano batandukanye. Uriya muhungu wawe rero mubwire, umva, uriya muhungu wawe njyewe nabonye nawe harimo ubujiji, ananirwa gushaka umwana wize amashuri, agashaka iriya nkandagira bitabo. Nahise ntabwo namubwiye ngo arongore umukobwa wawe. Kandi Ntabwo bariya yananiwe. abana tubahuje bakira, kuko Warabibonye? bose bafite ubwenge. Mama, nkubwire n'akandi gakuru. Kagira inkuru mwana wanjye. Umva, yanembereje ahandi hantu bajya bita mu bitare. Mu bitaro? Haba amabuye meza. Yego. Gusa uzi naho, uzi ikigusetsa? Twagiye kubona tubona mama we. Mana yanjye, mana yanjye, abagezeho. Atugeze. Aho mbabarira, umbwire ukuntu wabyitwaye aho ngaho ho nta n'ubwo. Uzi yaramiritse munsi y'igitare cyari kinyishe. Cyari kikwishe. Ya Mana mba nasenze niyo yakurengeye, ni ya Mana nasenze, ariko nzakomeza musengere, nzakomeza musengere, musengere. Harya mama Ganza wigeze wahura nawe muri babiri utari kumwe na Ganza? Ndumva nabi. Ntabwo murahura. Buriya rero Imana izakurinde guhura nawe muri babiri. Muri babiri ubanza yagukuraho umutwe. Buriya mama Ganza namubonyemo ubu ngubu ntubona hano ko ari ku muhanda, ntibyagutangaza abonye turi guhinga gutya akantuka. Usibye ko ikintu murusha cyo ndaceceka nkamwihorera. Reka nkubwire, mbonye umwana wanjye abikize, urumva nashima Imana. Mbonye aretse ziriya nturumyi, umva sinzi. Ziriya nturumbutsi se ubundi buriya zamubonye gute? Ameze nka Zamubonye. Nyabingi wagira. Noneho uriya mukecuru wagira ngo ameze nka Nyabingi, araterekera. Reka dukore akantu. Araterekera. Reka nkubwire akandi kantu. Aha. Tujye gushaka uburyo ahubwo bariya bana bafata urukiko bihuse bacu, kandi ibyo bintu Umuhungu wanjye se yabyemera? Nzabikora bite byawe? Kereka umajije kunkorera kariya kadiri. Azashiduka yamubwira urukiko icyo nzi. Ni ukuri nazaguhemba mbonye umwana wanjye si ziriya sumberege zimuvuyeho. Ibyo bintu birakunda Nashima cyane. Imana. Bijya bishoboka. Sibyo? Ibyo bintu bimparire. Ndabiguha. Bye bimparire nkwereke. Ariko umbabarire. Bimparire nkwereke icyo nzakora. Uzabikore rwose. Reka ngire ngende rero, hari amafaranga naraye ndaranye, reka nyajyane manager arayabonye, kuko ntayamuhaye wasanga b'imbere ibibazo no mu kazi. Cyakoze urakoze, ubu umpaye inama nziza. Reka nguherekeze ntacyo. Sawa, urakoze. Cyane gusa urakoze kunsura, ni ukuri. Kandi Imana ijye iguha umugisha, nari ngukumbuye pe. Sha, ni ukuri urakoze kunsura pe. Sha, ni ukuri nari ngukumbuye bimwe birenze ukwemera. Nanjye muri iki cyumweru nari mbonye ko ngomba kwanyura, natashye karembe. Wabonye ukuntu dutuye mu cyaro? Mutuye ahantu mu gisirimu, maze aho urangeze ahandangira ikibanza. Sha we, ni ukuri urakoze kunsura. Sha, muri iyi minsi nanjye nibwo nari mbonye akanya ntashye kare, niyo mpamvu nanjye nguvuze ngo ngusure. Umva, waba uhagaze aho. Mubonye ikize kandi? Mbonye dore cya kigore na ya ndaya yayo, dore ukuntu biri kubyina, bameze nk'akanyamasyo wagira ngo karagize. Ubu si umwaka umuye nawe koko uzi isaha? Umwaka wa nimugoroba. Mbabarira umbwise ukuri, ubu ndi burya iki kweri? Ngo ndebera nawe. Umwaka wa nimugoroba ntabwo ubaho. Oya, ndebera we. Ndebera ukuntu bwicaye, burimo burahinga, burimo burashaka uturayi twaheze mu murima. Watubonye ukuntu nabikubwiraga ko ari udutindi? Tubigenze dute? Wabibonye? Dukora iki? Ubu byicaye hano ngo bitegereje umwana wanjye ngo aze bisifuze. Oya, tugomba kubegera tukanabihanangiriza n'ikindi gihe batazajya bakumenyera. Sha, ni ukuri kw'Imana, mbabarira umfashe ako kantu. Twagiye ahubwo. Mbabarira ubanguke uze nkwereke. Reka tugere tubabunirize babone ko tutanamenyerwa. Tuno tunyamasyo ndebera nawe, ngaho ndebera. Andi ari abarokore. Izi ndakoreze indaya karisha vumbi wowe ngo ni abarokore. Ego. Uyu we noneho arara mu rwedesi uyu do. Ngaho reba, mbabarira uze nkwereke. Umva madamu, uparitse aho ngaho, uparitse. Umva wambwakazi, n'undi munsi nguhaye subuti ku mwana wanjye. Umva, ndakwiyamye n'undi munsi. Uri kunyumva wambwakazi we? Nkwiyamye ku mwana wanjye, full stop. Nta n'isoni, uzajya ugira uturyo aguha bakuzanira. Umva, ndakwiyamye, ndakwiyamye n'undi munsi. Nta n'isoni rega, kariyambarishijwe ibishupo wagira ngo ni nk'ibya nyir'ibironda, reka kameze nka nyirangirene. Warangiza urabona wowe umuhungu wagiye aza gushaka umukobwa wawe wagicucuwe. Ariko Wa wa mugore mugore ubundi wagenda ninde kwiyama. wakuntumye? Tuvugishe ukuri, ninde Ese wakuntumye? ubundi warebye ahandi ujya kurambagira? Oya, ninde wakuntumye? Bakubwiye ko iwanjye ariho haza ibikocomoni. Urumva ushaka jyewe? Urumva ushaka? Wowe wangira ute se? Urumva wowe wangira ute? Mana yanjye! Mama, Mana yanjye! dukemure Koko ibibazo. Mana yanjye! Umva madage, wahereye ugenda kuri mama Ganza, ngewe nkwamburiye isuka mpita nyigutemesha. Have, have! Nagutema. Yewe yarahereye. Bikamuri iyi. Aho bigeze mwambara. Tubatabanga mu Umva wanshinze we, nawe ntukajye uvuga ngo byabura nyoko ngo umuburanire. Urumva neza, uwo ni ukwiranye na Ibyacu Ganza. si ubizi. Ukwiranye na Ganza we, niyo sura yawe nta n'isoni mugira. Mwajye mwimenya ko muri abatindi, mugize kwa muza mutyo, mugize kwa muri abatindi, ariko murashaka Umva. Ganza. Noneho nacecetse, ndabihorera. Umva, reka nkubwire wa mugore we, Na ndakwiyamya n'undi munsi. Mana, umbabarire uyu mugore. Genda wicarane Undinde n'umukobwa uyu wawe. mugore. Umva. Umwiyame, umva. Umva, reka nkwereke noneho aho Uri bigeze. kunyumva Aho neza? bigeze. Hazaba Urancotoye, urakabije, reka. N'undi munsi. Umva. Mama, Fatiza urugendo. mama. Ca ahangaha. Ntago nahava. Kandi ubu nakumerera nabi, ubu nakumerera nabi. Tusha, ndakubwiye ngo Mama, umva. mwihorere, umva. Wowe nuko ushaka umugabo, njyewe uyu mugore namwihanganiye kenshi. Kigali Eye.